Bazubaka amazu bayabemo, kandi bazatera inzabibu barye imbuto zazo. Ntibazubaka amazu ngo abandi bayabemo, ntibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi. Kuko bazamara imyaka nk'ibiti, kandi abatoni banjye bazashira kera bishimira imirimo y'intoki zabo. Ntibazaruhira ubusa, kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rwahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho. Maze ubwo bazaba batarantabaza, nzabatabara, kandi bakivuga nzumva. Niko Uwiteka avuga. Haleluya! Imana ishimwe. Buriya ubuzima bw'abantu bari kuri iyi si burimo ibyiciro. Hari icyiciro cy'abantu basanzwe baremwe n'Imana bisanzwe, kuko twese twaremwe n'Imana, ariko hari n'icyiciro cy'abavutse ubwa kabiri, cy'abana b'Imana babyawe n'amaraso ya Yesu Kirisito. Muri abo rero, abo ngabo, haleluya, abo ngabo habamo n'inshuti za Kirisito, za zindi yabwiye ngo: "Si nkibita abagaragu, ahubwo muri inshuti zanjye," ngo kubera ko umugaragu atamenya icyo se atekereza, ariko inshuti, haleluya. Oh. Abo rero hari akandi kazina bagira. Abo babita abanyamugisha. Abo babita abanyamugisha. Aba rero ntabwo basanzwe, aba ntabwo basanzwe. Niyo mpamvu bahawe iri sezerano. Abo nibo uherereyemo, nibo ubarizwamo, wowe turi kuvugana, wowe mwana w'Imana, wowe ijuru rizi rifitiye imyirondoro, wowe Uwiteka yateguriye kuzaha iherezo ryiza, we yasezeranije kuzaha ubugingo. Nanone yaramanukiye kuvugana nawe, arakubwiye ngo uzubaka amazu meza uyabemo, kandi uzatera inzabibu urya imbuto zazo. Arakubwiye ngo ntuzubaka amazu ngo abemwo n'abandi, kandi ngo ntuzatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi. Arakubwiye ngo uzamara imyaka nk'ibiti, uzarama, kandi ngo kuko uri umutoni w'Uwiteka, uzashira kera wishimira imirimo y'intoki zawe. Nubwo babona ntacyo ufite, usa n'utagira icyo ufite, ariko Uwiteka azaguha umugisha. Igihe kizagera wishimire imirimo y'intoki zawe. Igihe kizagera abari kukuguriza uyu munsi nawe ubagurize. Igihe kizagera abari kukugaburira uyu munsi nawe ubagaburire. Igihe kizagera abana bawe baguke, bagire umumaro, babe umutwe, babe abatware mu isi. Haleluya! Kandi arakubwiye ngo ntuzaruhira ubusa, kandi ntuzabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rwahawe umugisha n'Uwiteka n'abazabakomokaho bose. Uwiteka avuganye nawe ngo maze ubwo uzatabaza Uwiteka, ngo azagutabara, Ngo kandi ukivuga azumva ibyo umusaba. Haleluya. Kubaha Imana ni byiza, kuba mu mubare w'abo Uwiteka yishimira ntako bisa. N'ibyo Uwiteka Imana yaguhaye bifatika by'imibereho akurindana nabyo. Hari abantu bajya bubaka amazu bakayubaka avuye mu buriganya cyangwa mu by'abandi by'ibyibano, bayageramo bakabura amahoro, baryama ntibasinzire, kandi ari amazu meza y'ibitabashwa ahenze, amwe bita ama etaje cyangwa amagorofa. Ariko Uwiteka avuganye nawe, arakubwiye ngo humura. Bene abo ngabo ayo mazu bajya bayubaka ariko ntibayabemo, kuko bayageramo bakayaburiramo amahoro. Ariko Uwiteka arakubwiye ngo wowe uzubaka amazu yabemo. Bene abo iyo bayubatse bakabayaburiramo amahoro, bayaha abandi bakayakodesha, bo bakajya kuba mu zindi ziciriritse. Ariko Uwiteka avuganye nawe kuko uri umwana w'Imana, uri umunyamugisha. Uwiteka avuganye nawe ngo uzubaka inzu zibemo, kandi uzatera inzabibu zirye. Ngo amazu yawe uzubaka ntabwo azaturwamo n'abandi, kandi ngo n'inzabibu uzatera n'ibyo uzahinga byose ntabwo bizaribwa n'abandi, ahubwo ni wowe uzabirya n'abana bawe. Wari uzi ko hari umuntu ugira iterambere, yaba ageze mu gihe cyo kugira iterambere, indwara zikamwataka, bagatangira kumukura ku byo kurya byiza, agasigara arya imboga gusa nazo zidakaranze zitagira n'umunyu? Ariko Uwiteka agusezeranije kurama, kandi agusezeranije kubaho mu buzima wishimiye, urya ibintu byiza, utuye mu mazu meza yaguhaye. Haleluya! Kandi arakubwiye ngo uri umunyamugisha n'abagukomokaho bose, n'urubyaro rwawe ni urunyamugisha. Ngo nibaterwa bagatabaza Uwiteka, ngo azabatabara kandi azabumva. Rero haranira kuba umunyamugisha, haranira kuguma mu mubare w'abana b'Uwiteka, ba bandi yishimira, ba bandi asezeranije aya magambo akomeye. Humura, gira kwizera, nubwo uri gukora ukabona bidacamo, ariko Uwiteka avuganye nawe ngo hari igihe, ngo iminsi izashira kera wishimira imirimo y'intoki zawe. Haleluya! Kandi aragusezeranije ngo ntabwo uzubaka amazu ngo abemo aturwemo n'abandi, ntabwo uzatera imizabibu ngo iribwe n'abandi, ahubwo ngo Uwiteka azaguha kurama, wishimire imizabibu wateye, uyisangire n'urubyaro rwawe, kandi ngo uture no mu mazu wubatse. Rero akira ubwo buhanuzi, ububemo, ubugendemo, ubunezererwemo, kubera ko ari Uwiteka Imana ivuganye nawe. Bikubere uko wizeye, mu izina rya Yesu Kristo, amen.